Mama arakubeshya. None se uzahora uri inzanga ugeze ryari? None se reka nkubaze. Ningenda nkamubwira aganuka utazare, nta mukino utagira inda. Ega ibyuke mumeze mutete? Aya ni ukuvuga ngo sawa, wowe hagure manager, hagure ubwo buretse gato, turabura muri arena, buretse umeze fresh. Mana yanjye, mana yanjye we! Ipantaro yo uyinzanire hehe mu rugo? Si ubizi se? Cyangwa nayo nyijyane? Niki? Ipantaro. Oya oya, reka da. Urasiga n'aka kajama se? Cyangwa twijyane? None se uramujyana? Nta nzoga yanuza koko. Shasha. Yeah. Umeze biteze? Boy man. Ariko buri gihe twaje guhura uba wambaye ibintu birenze. Ikibazo cyawe rero nawe iyo duhuye ngira ngo wagabanyije ubugoryi, ariko uhorana Dore ubugoryi. kutajya undemera. Urashaka ko nkuremera iki se? Icyangwe. Icyangwe. Nyine none ubona. Nzagutama mwana wanjye. None se Umaze ntubizi? kurize. Ntubizi se? Sawa. Ariko nawe uzagabanye ubugoryi mu mutwe. Ariko Mana, se nyine reka ubugoryi wowe ubona ubugoryi. Nuko duhuye mbona umeze nk'umuntu, reba nk'ukuntu wambaye se, wazanye inda. Iyi ni mibe. Barambwiye. Iyi ni mibe. Barambwiye ngo abakire buriya ikintu baturusha ngo ni inda. Iyo nda ntabwo ari iy'abakire. Eh, iyi ni mibe. Oya. Ahubwo uzacunga amasahani uriraho ntabwo kiyoza. Uvuze? Uzacunga amasahani muriraho Aya iwanyu nanjye ntabwo ngeze mu kiyoza. rugo bameze ibiryo nkapfa kwirira da. Aha. Iyi ni mibe, ntabwo ari inda. Oya, none ko najya numva bya bindi bijya ngo di bidahinda. Bidahinda. Eh. Iyo ugiye kuri tuwarete umera ute? Nyine hari ukuntu njya ngo nkabipfana. Naho rero warapfuye, warashize. Kandi baravuze nakunda ariko. Sawa, ntawe. None se nyine kirajyana ariko kirakorora. Ntabwo ujya umbwira, hajya uracyafite chérie? Oya, namureka cya nyirarugoze cyo mu cyaro. Fatiraho, fatiraho. Kariya kana ni kazima. None ko ntazi gutereta? Reka nkwerekereho ukuntu ugenda. Wowe genda ubanze umusuhuze. Uriya wambaye agapantaro k'umweru. Umusuhuze, numara kumusuhuza urahita umubaza amakuru ye. Hajya Eh. icyo bita gutereta. Gutereta. Mama se ko yambajije gutereta? Mama wawe ntacyo, mama arakubeshya. None se uzahora uri inzanga ugeze ryari? None se reka nkubaze. Ningenda nkamubwira aganuka. Nagagutuka. Eh. Nta mukobwa ujya utukana. Dariye. Iyi ni ukuri. Nta mafaranga ngira, ariko urampa amafaranga. Ujya kujyana n'amafaranga. None wowe se jyana bigenda umugabo. gute wowe? Gabanya ubugoryi ariko ugenda. Umeze fresh. Iki ni igiki Ariko ubundi? sha muraba Ese pe. urinde usanga abantu bahagaze. Jewe buriya ndi umukire, urabona ni nda. Umukire ufite umudije nk'uwariye. Ahubwo se ikiro cy'agasuzuguro Buriya akigurisha buriya angahe? najyaga numva abakire utazare, nta mukire utagira inda. Ega ibyuke mumeze mutete? Buriya abakire benshi baya bagiraga inda. Buriya nta mukire utagira inda, urumva? Buriya ngenda ndetse nyine. Undi wowe wagakwiye kuza mu bantu. Aho uyu nguyu yari kujya mu nkende cyangwa ingagi bakamuha amadovize. Yikanze hano ari muri parike ariko. Yesu we! Reka babite amagweza, wagira ngo kariye Bari ubugurube kumwita mu nda. n'ikimonyo ahubwo. Urandebera ino ngegero, urabona time umaze uduhagaritse aha ngaha kwasi. Njye yarantunguye ahubwo. Araje wagira ngo yihuruza ukuntu yihuruza ngo bite, ngo baby, ngo bite bipiza ubundi wowe. Yagiye gutereta baryama ku mari wepfiri hasi iwawe za Ba Nyaruguru. Doroteya sha. Haraza hano agira iki se ahubwo? Ndebera ibintu yambaye ogasi. Baby. Zimfashe ndebera hano inzu ngo ize gutereta baby Hari ntabwo ari w'i Kigali. Nyagasambu mani. Yewe. Wagiye Disi wishima. mise namugirira impuhwe yo. Ahubwo ajye yishima, ujye wishima aho ukikira bro. Ndebera disi. Kuri muri beza. Muri beza ubwo buriya nyine muri no kuntuka, ariko muri beza ahubwo nyine akadomero. Kuri injiji. Akadomero. Abandi batunga iPhone, none wowe uri kuzana ubucucu. Kakajugunye bro. Ariko yiga urumva. Reka nkubaze, ubwo bwiza barabwikopesha? Urabona ama make-up twitera tuba twazikopesheje. Iyi ngiyi nyamamagara, iyi ngiyi nyamamagara buri i Kigali ahantu ujya wumva ngo haba ibintu byinshi cyane. Nyumvira ubujiji bwacyo, nyumvira ubujiji. Uzi ko wagira ngo ni kagani gahamagara ikuzimu. I Kigali ubwo urahazira ajya kwa Rubangura ahandi iyo bareba hariya nyine ugeze hariya ajya nimba barambwiye ngo ni Kimironko, nimba ariye hariya ngo ujya wumva ngo kwa Rubangura. Harya ngo witwa nde? Amazina yanjye nyine aha bagize buriya ni izina ryiza buriya njyewe, ariko buriya buri cyiza. N'ingagi bazita amazina meza, ariko ntabwo bijya bihindura ko ari ingagi. Ukuntu buriya ndikura amadovize mu gihugu. Wowe se ukurura ayahe? Wowe ko nta n'uwagusura. Nta najya buriya njyewe urumva buriya njyewe buriya njye baranzi. Bakuzigize. Ubundi uzajya wumva buriya ngenda nararubangura njye buriya barabangura buriya ndabarenzeka kuko njyewe buriya bitanu miga. Barenze kugira ubutiki wajya ngo rubangura ntabwo yagira nyine. Rebera ukuntu usa ubu nawe wajya mu bantu. Ngisa nyine iyi nkweto buriya yaramenze. Ariko buriya aha ujya wumva buriya ujya wumva yidutesha igihe. Ni amafaranga menshi, ni amafaranga menshi. Agashobo dufite twigendere. None de nyine bagira nyine gira bebe. Ndebera nk'ibikweto uba wambaye warangiza ngo watereta umuntu nkawe koko ugira iki? Nyine buriya reka nkubwire yanjye buriya nuramuka burangiye urumva nibyo dukundanye ukambera umugore ukambyarira abana nzajya kugurira umukera. Njyewe umugore wawe? Iyi ngweze na voka. Abiki? Ngweze na voka. Umugore w'ingagi shayi dutera igihe bazajya kugurira ikigage na voka. Nyine buriya ingagi irakuza amafaranga. Iyi ngagi ariko nawe urabyemera. Aya ya bidutera igihe bro, tugendere. Kwasi. Bigenze gute se? Ntabwo wabimenya nyanya. Wabibwirwa n'iyi. Wabona wasubiranye bwa bugoryi bwawe. Oya, bugogize. Muramubwira ngo uce ubwenge. Oya, none nagiye urumva. Icya mbere nagenda mubwira ngo nyine ni mwiza urumva. Icya kabiri muhereze ya telefone naguze ihenze. Noneho nyimuhaye arangitse cyangwa nambaye inkweto ngo nk'iy'amabyi ngo nkaza nk'ingagi. Ese ntabwo nakubwiye ngo ugende umusekera? Wabikoze se? Yakoze akantu nashinye yavuze ngo nagiye gusura ingagi. Wagiye gusura ingagi. Kandi ingagi buriya n'abakerarugendo. Byatewe n'uko usa rero wowe ugenda uhindura imyenda. Byatewe n'uko uhindura imyenda uhindure n'inkweto. Inkweto ka yarameze nawe urabizi. Yaraguhenze usigaragara nabi ibyo bimaze. Reba ukuntu umeze. Amafaranga 500 amandazi arimo. Gabanya ubugoryi wagiye ufite n'ibimyira, wagiye unimyira umuntu w'umugabo undakira ibimyira. Wowe genda ugenda ushaka imyenda urumva, ushaka inkweto, ushaka n'ipantaro, nurangiza usubireyo. Ajya ndanakoza no ku kibuno. Ku kibuno? Nta kibazo arabyemera rega, ikibazo rega wowe uri kugenda nk'igicucu. Ariko se nanone ko kivamo umwanda. Umwanda se biriya hari utabikoraho. Ajya muvuga ngo ni mashya. Ni nyasha. Mashya. Nyasha. Nyasha. Nyasha wacu. Nyasha. Da. Gira vuba vuba. Bimeze bite Nyasha? Ibyo byaba bimeze bite ntabyo nshaka. Kigo gicucu Messier Crocodile. Nkugurize 200 bigere kuwa gatanu utaranyishyura. Mpereza hano gira vuba. Ariko se wajya ubanza ukoroshya ibintu ariko tukabanza tukaganira. Ari ndira ndi gukina. Ndahita mbikemura njyewe. Reka nkubwire. Mpereza hano gira vuba. Nyine reka nkubwire nyine sibyo? Urabizi yuko ngiye turi abantu bari bamaniga. Wajya kuza mu rugo ntabwo byibuka. Twatumbaga ubugari tukaza ubugari se inonge ebyiri nariyeho nizakita ubugari. Ariko se wagenda inda yo ni iyawe ni iya kera n'ubundi. Iya kera nyine reka nkubwire sibyo? Ah, gusa wowe wajya ubanza ukoroshya n'ibintu. Ahubwo se reka nkubwire, tutizimbye mu magambo, ndabizi n'ubundi wowe uza ari uko nkeneye ikintu. Ushaka iki bundi nguhereze ugende umvira aha ngaha? Nyine buriya ndakuvuga ngo nyine narinje. Wari uje nyine, ndakubona. Nyine hari icyana igihuta cya kindi cyawe gifite nyanya. Amakobwa wakogwa kuko mu gihe ukundana ubwo yaba ameze gute? Ariko se wajya ubanza akabyora? Oya, mbwira, mbwira. No, yagifite nuza ajya babyita niba ari mashya, niba ari kandi cyangwa kandi ntabwo ni nyashya. Nyashi, nyashi. Babyita nyashya. Nyashi. Narindi kandi nyashya. Nyashi igicu. Nyine narinje nyine bado ni nyashya. Buriya turamaniga nibyo, buriya neza yawe ndanayagu, ahubwo narinje kugutira icyangwe na phone, ariko buriya ndahita mbigarura, murabizi ntabwo ndongera kubitindana, sibyo se? Ubu nkwizere? Twabana hano heza. Nawe reka ngabanye amagambo, si ngiyi phone? Dore imaze kumeneka, ubundi mwaka wawe ni umunsi. Akira phone, genda ujye mu gikari. Abakina buriya ufate n'inkweto. Iki ngiki. Si inkweto n'ipantaro ushaka? Ajya bagira ngo babaje bagira baka. Password 1234567102587. Uvuze? Password 1234567102557. 567. Ibyo genda ushyiremo n'ibyo ngibyo niyo password. 567. Icyangwe. Icyangwe. Genda utore inkweto hariya mu gikari, ufate imyenda ugende umvire aha ngaha. Izapa zose ni kumwe. Ya, amaze guteze. Ubu nari nagiye mu butumwa bw'ajyanu bw'amahoro. Nari nagiye i Buruseli. Bari kwaka ngahe? Aho ngaho gutya kwa Rubangura neza. Ndahabona cyane. Utumiliyoni 20. Aha. Wabonye hangana gate? Sawa, nacyo ubwo ngubwo sawa, yarebe yabahereze manager wanjye nizera ibikoresha. Ndaje buriya nanjye ntago ndatinda, buriya ndahita mbanguka, ndahita nza rwose, ntago ndatinda. Ubu ngubu twari twagiye muri za nama nyine, nawe urumva nyine z'abakire, kandi nyine urumva biba bikenewe cyane. Ndaje ubwo turajya gusangira, turaza kujya muri arena ntari turajya tubikurikirana. Sawa sawa. Wireba ngo kirasa nabi, urumva wireba yanda, wireba ka gafone mani nigeze kumunyuraho avuga ibintu by'amafaranga bya miliyoni. None birakuraho warakora? Genda umuhobere. Nawe jya ureka kiriya kintu. Umfate, genda umuhobere maze urebe ko afite n'ibiceri aduteye mugoroba. Urabizi neza afite amafaranga? Sha, nigeze kumunyuraho avuga ibya miliyoni, sha wagabanyije ubugoryi. Sawa. Genda umuhobere kabizo hafi aho. Tuyamurye. Tuyamurye wanyu. Aya ni ukuvuga ngo sawa, wowe hagure manager, hagure turabura muri arena, buretse umeze fresh. Mana yanjye we, byagendaga ariko nuko mwari muri aho nyine. Buriya nari ndi kuvugana, hari agace ko kwa Rubangura ashaka kugura utumiliyoni 20. Uri umunyabizinesi. Aha nyine tunavuganye, buriya nari mvuye no mu butumwa mu Bubiligi, i Buruseli, ujya uhumva? Mu butumwa. Ndahane gutembereza ayo ngaho uri amazu yawe, buriya ndahane gutembereza ayo ngaho. Ushaka heza? Nkorera i Buruseli. Ngize Imana kubonye mifu, ubundi izina ryo ni Uri imifupa, uri imifupa. Ubu twavuganye ngo iki? Ubu nisanga he? Nyine buriya nawe rero ibyo bintu ntabwo biba ari sawa. Ukuze utonganya bosi wawe wowe. Bosi wanjye? Mba ndi kumwe n'icyo yakoze abarakina cyane. Wowe nakubwira ati wowe oya mefu, ntabwo nabyumva rwose. Wawe n'uyu murimo. Uretse muko karaje gasubirwemo. Uyu mwana aza kigize uyu nguyu ni umukozi wanjye, uyu ni umukozi wanjye. Umukozi wawe akaza. Baye umukozi wawe. Akase wowe urabiyobewe ko guhemba 10 wowe ku kwezi. Ngaho mpereza. Zana. Amafaranga? Zana. Zana iki? Ntabwo aheruka kuguhemba. Zana ariko. Abana umuntu w'umukene ugiye kuguriza kwa rubangura. Ese muri gupfa iki? Ndaguteza abantu, zana, mpereza. Igeze kandi kose wajye menya ko yuko mudagize none se. Zana. Zana. Nyine. Ese ni ibiki muri mwe? Baza nyine wowe. Mifu tudaserera, zana. Sawe akajya mvuga ati bosi sa temba sa. Ah, reka bishyire hanze. Igeze. Meza phone yangu ndagutije, ntabwo ngiye nshaka kwirwa ntera amagambo. Umutiza iki? Reba uyu. Yagutiza iki? Ari kubeshya, ari kubeshya, ari kubeshya. Umutiza phone. Ari kubeshya, ari kubeshya. Mifu. Oya. Mifu. Oya. Byagenze bite? Mifu. Byagenze Genda, ari kubeshya, ni umukozi wanjye, ndamuhema. Reka Njyewe. nkubwire ukuntu byagenze byose. Aka gahungu ngiye kaje kuntira imyenda ngo Oya, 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 zeyire, oya nawe rero. Mpereza inkweto, ngo mpereza inkweto, wahanyuze koko. Uriya atagiye kunyiba wowe. Mpereza inkweto. Genda, reka nkubwire nyanya, agate nyanya, nyanya we N'inkweto ni izawe. Oya. Kura. Arabeshye, ni umujura, aguhamagara polisi. Mfite gahunda yo kujya kuraba kwa muganga we. Oya, oya, oya. Ahubwo se. Ibintu murimo ni Oya, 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 ni ukuvuga ngo uyu ni umukozi wanjye. Mifu, ceceka. Akaje Ceceka, ceceka mvuge. akakwaka phone. Ceceka mvuge. Nyine reka mbanze gusobanurire nyine uyu nyine. Umva rata. Mifu. Yaje ngo akora kwa rubangura iki n'iki n'iki. Akora kwa rubangura iki? Uyu karyasi wano haruguru kwa mama Marisa, ninde utamuzi? Oya. Inde? Oya. Mpereza ipantaro yanjye, ipantaro. Reka babike amagwe. Ipantaro zo kuyinzanira mu rugo. Babivuze ukuri. Oya. Yabizi. Nyine oya, arabeshya, arabeshya, aha arabeshya, ndakumukira ndabona kumutema nino. Umukire usigaye wambaye ibirenge rarafonagiye. Ago ni umujura, arabona urabona tubundi igitijura iki. Ipantaro yo uyinzanire hehe mu rugo? Si ubizi se? Cyangwa nayo nyijyane? Ni iki? Ipantaro. Oya, oya, reka da. Urasiga n'aka kajama se? Cyangwa twijyane? None se uramujyana? Urasiga n'aka kajama? Oya. Ndekura. Oya, Nta ni kintu shema. gifite. Twijyane. Ndekura injiji gusa. Uramujyana. Ntukajye mu bantu wanjiji, jya muri parike usange kadi bene. Nyanya niba umwana, nyanya niba umwana turi inshuti, nyanya niba umwana, sawa sawa sawa, ntari bisha, sawa, ntari niba umwana, sawa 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 sawa. Buriya imodoka manager yanjye yagiye i Dubayi, yagiye kureba imodoka nziza buriya, yagiye kureba imodoka. Uri keza. Nta nzoga yanuza koko.